Uhamagaye ku buzima bwe, Nyiringabo Imana. Abaganga bose ntacyo bakora atari wowe. Ntacyo. Ako baby, basi uwo munyamakuru mwihorere, uwo munyamakuru mwihorere, vayo ndebe. Uvuge, reka nicarire aha ngaha. Ubwo Ntacyo njye ndibuvuge. Ikibazanye se ni iki cy'ubundi? Ikituzanye ni igiki? Icyo nagombaga gukora nagikoze. Ngaho yinjiye mu nzu. Imana. Ubundi hari ibintu biba bituma abantu batashaka. Uzi gushaka umugabo wabonaga ari muzima, wajya kubona ugasanga ni Wajye se umutinganyi. tukavugana, ndagenda gize Imana, ndakubonye. Sadu, Ngwino njye tuvugane, ndiyicariye basi. aha ngaha uyu munsi, ntabwo ndi bushwane nawe. Ngwino tuvugane. Mumbabarire mumve, ubundi se mwinjiye ari ndi ubakingure ngo mwinjire? Hanyuma se ubundi ayo makanzu, kwambara ipantaro byakubangamira? Hanyuma se ndayambara hano wahabonye amapantaro? Ngwino tuvugane rero. Ntacyo tuvugana mu bwawe. Ngwino tuvugane. Nta kintu na kimwe tuvugana. Ese ubundi reka nkubaze, ndi umugore wawe? Hanyuma se nicyo kibaza, nicyo kikuze? Waje tukaganira. Ntabwo tuganira, ntacyo tuganira, ukuzanye. Wabuyewe nubwo utavuze, ariko urumvisha. Kuvugira he? Mwumvira hano mugende. Sadu, wakumvisha uyu mwana. Data mwiza. Muri kubivugira he bwo? Sadu. Ubundi se mwakinguriwe na Kandi Sadu, agaciro k'umuntu ushaka ukamenya ariko atagihari. Mwakinguriwe nande ha? Ese basi wampaye umunota umwe, ko wampaye umunota umwe? Ninde wabakinguriye? Umunota umwe wonyine basi. Nta munota mfite hano, nta munota n'umwe mfite hano. Mugende mumvire aha. Ntabwo naganya mbikubwira. Mugende mumvire aha ngaha. Basi ndakwinginze, ndakwinginze. Mugende mumvira. Ndakwinginze. Vaho intoki nazo. Wambabare basi. Niyo mpamvu mwamagaye ku buzima bwe, Nyiringabo Imana. Abaganga bose ntacyo bakora atari wowe. Ntacyo. Twebwe twamwiruka ariko ntacyo. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Oye, sinongeye kuguha ikaze dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda urwanya abarwanya akazamura ibyishimo byanyu Rwanda gusiga mu gitondo, saa sita nimugoroba, saa saba amatara agakeka cyangwa agasamba, ubundi wicare kuri Manzi na Innocent TV urebe ibyiza tuba twaguteguriye byinshi kandi byiza. Uyu mwaka rero dufite akazi kenshi, ya nzira yacu y'umusaraba turayikomeje yo guhiga Sadunda. Uyu munsi noneho, mu minsi ishize mwabonye ko twari turi kugenda tumuhiga bikarangira ducitse, noneho twazanye umugore we. Uyu ni umugore we, uyu mama mubona rwose ni umugore we, umugore warushye, umugore ubabaje, umugore uteye agahinda, umugore washakanye n'umugabo ariko bamwe batafata nk'umugabo ahubwo bafata nk'abagore. Twifuje ko rero najya kumwereka ahantu aba, kuko njyewe rwose yarananiye, murabizi umusaraba ndiwo murawubona, yarananiye. Reka noneho tujyane n'umugore we, nawe agira akiyishyiriraho. Bambwiye ko ushoboye gusenga, asinze amasengesho uri busenge, nimba ari ayo kwa Farawo, nimba ari ayo kwa Aburahamu, nimba ari ayo kwa nde, sinzi amasengesho uri bukoreshe. Uriya mugabo yarananiranye, ariko nyine wihangane, sibyo? Bibaho, wihangane cyane, kandi n'umuryango wawe ujya wihangana. Ariko kuba umuntu ameze kuriya ntabwo aricyo cyahita gituma umukuraho amaboko. Hari igihe umuntu ageramo agaterwa na sekibi, ugasanga sekibi yaramwibasiye. Icyo tuba dusabwa twebwe ni ukumusengera cyane ndetse no kumuba hafi kugira ngo nawe aboneke atari wenyine. Reka tuhagere, nitumara kuhagera makwereke. Njye noneho ndegerayo kubera ko iyo ambonye ahita amera nk'umusilamu ubonye ingurube ku musigiti. Naho ikibuga ni icyanjye. Ikibuga ni icyawe, ndakiguha. Nimba ushoboye gusenga umusengere, icyo ushoboye gukora nicyo uri bukore. Reka tuhagere turebe, dore nta haruguru, ntabwo ari na kure, dore nta haruguru turakata hari. Gusa icyo nakubwira, wihangane wa mubyeyi we. Harya mwari mufitanye n'umwana? Dufitanye umwana. Nk'uyu mwana azakura atabona se yirwa mu majipo, yirwa mu bintu bidafite agaciro kuko. Ni nk'uko wabivuze, undi ni rwa rugendo, gusobanura umwana biragoye. Gusobanura umwana biragoye, ariko uriya mugabo birasaba ko mumuba hafi cyane. Bisaba ko mumuba hafi cyane. Njyewe rwose nari nihaye gahunda, urumva, nari nihaye gahunda yo kumwitaho nkamukurikirana. Biriya bintu akabivamo, sibyo? Ariko n'ubundi reka gucika intege. Reka gucika intege n'ubundi. Biragoranye pe, biragoranye. Habura umuntu ufite imbaraga, kuko urabona wowe wenyine nigeze kwibona gutera ingumi mukarwana amabuye. Ariko ikintu nyine twese twifuza ni kimwe wa mubyeyi we. Buriya Sadunda iyo yambaye kuriya akerwa yambaye amajipo ari umuntu w'umugabo no muri sosiyete agaragara. Uko muganira wenda wowe hari igihe nubwo mugurukana mukagurukana wasanga wera mujya munaganira akubwira yuko ikintu cyayimuteye ari iki. Njye Sadunda ntago ajya nk'umwanya wo kumuganiriza. Rimwe na rimwe yarambwiye ngo ni ubukene, urabona mu minsi yashize yari yabaye pasiteri, arambwira ngo ni ubukene, ngo mwabyumvikanyeho, ariko n'ubundi ntekereza ko ari zanjuga, ni zanjuga n'ubundi ahora ntera buri munsi ngo mwabyumvikanyeho, ngo ngakohereza mu cyaro, ngo birangira ngo nawe ngabonye ubukene ngo bukomeye muri Kigali, ngo urabona ko ibintu by'ubutinganyi yari yarabivuyemo, aranagushaka. Hanjye hari ikibazo njya nibaza, ubundi ko mufitanye umwana mukuru wihute ubu ngubu dushobora gusanga agiye, ukuvuga ko mufitanye umwana mukuru, ubundi Sadunda biriya bintu we ko mwabanye, hari ukuntu umuntu ageramo akagera mu gihe cy'ubukene ugasanga sekibi iramuteye nawe agahita yihereza iki, agahita yishakira igisubizo. Biriya bintu koko byaje biti. Rero reka nkubwize ukuri, uko ubibona nanjye niko mbibona. Nose basi nk'iyo muri mu buriri uba ubona afite nyine reaction z'abantu b'abagabo, cyangwa n'ubundi aba yakitinga nk'umugore? Kuko mbere dukundana ntabwo ibyo yabibagamo, byaranagaragaraga rwose ntabwo yabibagamo. Ahubwo ubu ngubu numbaze kuko nanjye naramubuze igihe duherukana n'ikintu. Dore tuye aho hirya ni mu majipo, ni mu bitenge, ni mu masutiya, ni mu masitiringi yayandi y'abagore, nta handi wamutorera rwose. Naho ahubwo ni ugupfukama ibiganza tukarambura, kuko Uwiteka akamanuka akagira ikintu akora, akagira ikintu akora. Maze kunanirwa kujya nirirwa nirukanka ku muntu to yazanagira ngo ngiye hari ikintu mpfa nawe mwiriwe neza. None se wa muntu utuye hariya hirya ujya wambara ibintu by'amajipo n'ibiki, ntabwo wamenya ko ahari, nta waguciyemo. Mana yanjye, reka twihute turebe ko hari aho twabona byibuze. Hava aho tugasanga iyi karitsiye yose ubona iyi ngiyi abantu barumiwe. Usubona ko yavuye mu rugo iwawe akaza kwisha hariya kugira ngo mpamenye. Byansabye imbaraga. Byansabye imbaraga ngiye kugira ngo menye ahantu uriya mugabo wawe atuye. Ugasanga uko nakwifashije. Ngezayo ndebe basi nimba hari ijambo navuga. Gusenga naho ibindi bye ni mu majipo, ni mu masitringi, ni mu marabero, ni mu misatsi idapesheje Imana icyubahiro. Dore naha muri iki gipangu ni haba. Kuko yari namusanze ahantu ambonye ariruka. Kwiruka gusa si abagenda nk'umuyaga. Umwana bimeze bite? Ni neza. Nose muri iki gipangu barimo. Reka tuhagere turebe ukuntu ibintu mada ni ahangaha, ngira ni ahangaha, dore ni ahangaha aba, dore ni aha. Aba si nguriya se? Jesus Christ. Dore nguyu. Ngiye nirukankanya naye mu bishanga muri kaburimbo hehe, amaboko narayamanitse. Irwarize icyo nasabaga ni icyo ngicyo. Dore nguwo umugore. Umugabo wawe bimeze bite? Base wanyinguriye. Wanje uyu munsi nta mahane nshaka guterana nawe. Mbese wareruye basi mbimenye. Nje nta mahane nshaka guterana nawe. Maze kuguhaga. Nje madamu wawe yamenya amakuru. Wakingura nkaza se basi. Kingura hese. None se n'umugore wawe noneho n'umugore wawe ntabwo ukeneye kugira ute kumvikana nawe. Kumvikana siki? Niki twumvikane mwumvikane. None se ubu nta kintu utazanura hejuru. Ako baby basi uwo munyamakuru mwihorere. Uwo munyamakuru mwihorere vayo ndebe. Vugereka nicarira hanga. Ubwo ngiye ndi buvuke. Ikibazanye se ni igiki ubundi? We ikituzanye ni igiki? Icyo nagombaga gukora nagikoze. Singo yinjiye mu nzu. Singo yinjiye mu nzu. Mani waje basi tukavugana. Sadu wavuganye n'umugore wawe bitwaye kimana. Nese gukinga no muti ikibazo. Sinzi amasengesho uri gusenga araya. Uyu munsi nta mbaraga mfite zo gushwana na Sadunda pe. Ntazo. Sadunda ntacyo ntakoze. Njiramo wamusengera wagira ute simbizi. Uri umugore we ufite uburyo mwumvikana. Baby. Wakinguye basi ukaza nkakubwira. Njye narumiwe. Nimba warashatse, nimba warekeje abandi, nimba byaragenze bite simbizi. Ntabwo mbizi rwose. Aruvuniyemo ararufunze nyine. Ubwo nuko Man, basi waje tukavugana. Kancana inyuma gutya mu bikari numbiriye ko namubonayo. Dore na harafunze. Waba ugiciye hese. Man, waje tukavugana. Yewe narumiye n'izina ry'Imana. Ubundi hari ibintu biba bituma abantu batasha. Uzi gushaka umugabo wabonaga ari muzima wajya kubona ugasanga ni Waje se tukavugana, ndagenda byise Imana ndakubonye. Ngwino ndiyicariye aha ngaha uyu munsi ntabwo ndi bushwane nawe. Ngwino tuvugane. Nge mumbabarire mumve. Ubundi se mwinjiye ari ndubakingure ngo mwinjire. Hanyuma se ubundi ayo makanzu kwambara ipantaro byakubangamira. Hanyuma se ndayambara hano wahabonye amapantaro. Ngwino tuvugane rero. Ntacyo tuvugana. Ngwino tuvugane. Nta kintu na kimwe tuvugana. Ese ubundi reka nkubaze. Ndi umugore wawe. Hanyuma se nicyo kibaza nicyo kikuze. Waje tukaganira. Ntabwo tuganira, ntacyo tuganira. Ukuzanye abari we muganira azicya kuzanye. Muri make uranshinurize sunyeneye. Nyine ukuzanye abari we muganira buriya aziki impamvu akuze arayizi. Wakingura ukaza. Sadunda nyumva muvandimwe sibyo? Twahoraga turwana dushwana dukubitana amashoti dukubitana imipira. Uyu munsi rero ntabwo ndi burwane nawe sibyo? Basi nimba waregeze ukunda umugore wawe n'umunsi n'umwe nanjye ukaba waregeze ngo so kurebe ko ahantu yicaye ariko we nta soni bigutera man. Reba umwana w'abandi uri gutera agahinda bigeze aha ngaha. Ukeka ko ubwo nari kubireba. Ngwino urebe burya ari kuririra ku rugi. Ariko utekereza ko amarira y'umwana uzakizwa n'iki? Hanyuma se umuzanye ngo aririre hano. Ajye kukureba. Baby basi wambabari ukaza ko. Njye ndigendeye. Ntabwo nje. Njye noneho nasohotse Sadu, we ngwino muvugane ibyo muvugana. Njyewe uyu munsi nta bintu byo guhazira nawe, nta bintu byo guterana amagambo nawe. Njye nditonze. Basi ukama umwanya umunota umwe wonyine, umunota umwe wonyine. Sadu nose basi njye nigendere kugira ngo uze kumwumva basi. Genda sibye nakazi ka. Ubu munota umwe urawunyine. Umunota umwe urawunyine. Nyamara Sadu uri kwitera umwaku. Sadu uri kwikasira, uri kwimagira. Amarira y'uwo mwana ari gusiga ku iserire. Agapfa kaburiwe n'impongo ni mukaroti, yaburiwe n'Imana kudahindukira sha Sadu. Arangije arahindukira ahita ahinduka inkingi y'umunyu. Urumva? Ibi bintu uri gukora uyu munsi nibitakugaruka uzangaye. Uri Imana nkunda, uri Imana nura. Agasamunyiga urumva? Agasamunyiga kasuriye ibuye, ibuye ritice. Agasamunyiga gati ati nubwo utumvishe wabuyewe. Nubwo utavuze ariko urumvishe. Sadu wakumvisha uyu mwana. Data mwiza. Muri kubivugira he? Sadu ubundi se mwakinguriwe na. Kandi Sadu agaciro k'umuntu ushaka ukamenya ariko atagihari. Ese basi wambaye umunota umwe ko. Wambaye umunota umwe. Ni ndabakinguriye. Umunota umwe wonyine basi. Nta munota n'umwe mfite hano. Mugende mumvira aha. Ntabwo naganya mbikubwira. Mugende mumvira aha ngaha. Basi ndakwinginze. Mugende mumvira. Ndakwinginze. Vaho intoki nazo. Wambabare basi uzice. Ariko mbabare. Mumvira. Ndakwinginze please. Mbabarire. Kica ko ukagira mubi. Ubu ni imbwa igihe umuntu abahera yirukankaho ayizanira ibintu byiza umugore yawe yarayize yarayibuze naho umuntu amuzaniye kikwikingirana mu nzu cyo kwikingirana mu muzinga. Data wakoze imirimo koko. Wakoze imirimo n'ibitangaza. Wahinduye ibyanze guhinduka mwami. Uyu mugabo wagize icyo uhindura mu buzima bwe mwami. Wamukuye muri kategori y'abagore ukamushyira muri kategori y'abagabo Nyiringabo Imana. Ta baby wambabariye ukaza koko. Aya bavuga ngo umugore mubi arutwa na radio, umugabo mubi we arutwa na radio ya Bluetooth barakatitera. Data mwiza. Kitari cy'amahanga wahinduye ibyanze guhinduka muri runo rugo koko. Umugabo aranzabaye kabwera. Data mwiza watabaye. Watabaye ubwoko bwawe. Watabaye ubwoko bwawe mwami. Uri Imana. Ihindura ibyanze guhinduka hano hantu. Uyu mugabo abadayimoni baramugose. Abadayimoni binjiye mu buzima bwe kuko uri Imana. Turaguhamagaye papa. Turaguhamagaye. Garagaza imbaraga zawe hano hantu, garagaza imbaraga zawe hano hantu. Nje gushaka umugabo ariko yananiye, niyo mpamvu imbaraga zawe zikeneye hano hantu, niyo mpamvu data mwiza agahinda nzanye hano hantu wamfasha kakarangira. Twumve. Garagaza imbaraga zawe hano hantu Nyiringabo Imana. Koresha gushaka kwawe hano hantu Mwami. Turabizi neza ko karande zimurimo zivemo mu izina rya Yesu. Nk'imisozi bihindura amatanga. Igaragaze Mwami. Uyu muntu umuhinda. Igaragaze Mwami, twarirukanse abanyamakuru bamwirutseho, namwirutseho data mwiza, nta kintu na kimwe twigeze dukora papa. Imbaraga zacu bazipfujije ubusa Mwami. Niyo mpamvu tukwinginze cyane kugira ngo wigaragaze kuko uri Imana nzima. Niyo mpamvu tugoye ubuzima bwe kugira ngo ubugenge. Uri Jehova data, uri itangiriro uri n'iherezo. Niyo mpamvu mwamagaye ku buzima bwe Nyiringabo Imana. Abaganga bose ntacyo bakora atari wowe. Ntacyo. Twebwe twamwiruka ariko ntacyo byamara. Twakirukanka ahantu hose imihanda n'imihanda ariko ntacyo byamara. Niyo mpamvu tuguhamagaye, niyo mpamvu tukwinginze cyane Nyiringabo Imana, niyo mpamvu tugutakambiye data mwiza. Uravuze ngo uzakwegera uzamusanga, urongera avuga ngo uzagukomangira uzamukingurira data. Niyo mpamvu nkwinginze, niyo mpamvu nkwinginze amasaha nk'aya ngaya data we. Gira icyo ukora, gira icyo ukora data, gira icyo ukora. Ibibazo. Madame, ihangane, ibi bibaho mu buzima bibaho. Ihangane, turabizi neza ko Uwiteka ntacyo adakora, sibyo? Ntacyo adakora, ihangane. Ibi ngibi biri kubaho uyu munsi bishobora kuba ari ubuhamya bwawe bw'ejo. Buriya nta muntu utanga ubuhamya atanyuzemo. Ihangane. Tutegereze turebe wenda hari icyo Imana yakora. Gusa amarira abakuriza ajya amenya ko hanze aha ngaha hari abantu bayaguhoza, sibyo? Uzishima kandi ndabizi neza ko nta kintu kitagira iherezo, nta mvura idahita, sibyo? Niyo ku bwa Nowa yarahise, abantu babonaga kitazahita ariko yarahise. Rero uyu nguyu nawe ibi ngibi barimo uyu munsi, buriya ni Sekibi wamuteye, sibyo? Ntago nabwo wabura kugira ute, wabura kumuba hafi, sibyo? Ihangane, sibyo? Imana izajya ikomeza imube hafi, nawe ujye ukomeza umusengere cyane, sibyo? Ushoboye gusenga, imbaraga z'abantu hari igihe zitagira ikintu zikora, imbaraga z'abakomeye hari igihe zitagira ikintu zikora, ariko twizera neza ko hari imbaraga z'Imana ishobora byose, ishobora guhindura umugabo wawe akaba umugabo uhamya Imana, ndetse umugabo wa nyawe, atari umugabo w'umutinganyi cyangwa se umugabo kobwa. Reka twihangane rero. Tunashimira abantu bari badukurikiranye kuri Manzi na Innocente TV, tubasaba gukomeza gukora subscribe ndetse no gukomeza kudukurikira ku biganiro byacu bya buri munsi. Turakomeza twirukanke ku muvandimwe, ntago turi bumureke, tuzamureka igihe tuzabona ko yongeye kuba umuntu muzima, yongeye kuba umuntu ugarukira Imana akaba pasiteri nk'uko yari asanzwe ari pasiteri, ndetse yongeye kuguha ibyishimo ugombwa, sibyo? Ihangane rero, Imana ikomeze igukomeze, ndetse namwe turabakunda, mukomeze mubane natwe muri uru rugamba, ni urugamba rutoroshye, mukomeze mudusengere, turabakunda cyane.